uyu munsi urabona bari bukwishyure ayo bari bukwishyure inkangayo niba wakoze neza umunsi nka bitatu nka bitatu buraza kubikorera kweri cyane. twari twasuye mu gishanga cya Nyabarongo kuri Nyabarongo ariko ngira ngo nkuko bimenyerewe iyo tugeze aha ngaha ikitwa Nyabarongo gihinduka Akagera niyo mpamvu harya nanyenye kubabaza harya Akagera gahindukira aha ngaha cyangwa Akagera kagabaho ariko bamaze kwambuka ikiraro kugera aha ngaha byamaze kuba Akagera ubu ngo banga na Akagera musaza we bakwita nde Nitwa Didasi niyo mwungeri. Uzamurijwe twumve. Nitwa Didasi niyo mwungeri. Didasi bimeze bitese? Ni sawa. Ibintu nanga ni salama? Ni salama kabisa. Agafito karaboneka? Kaboneka nuko ndeba baducereje. Ubu ntago muri agafata se? Reka da, ubu se twatwicaye. Ubu hano saa 3. Uti nukuri. None uza kutwandikiranga na duhembe twamutegereje twamuziribana amasaha ageze. Ubu se mu muhamagaye arimo aravuga ngo ukize mu muhamagaye. Ngaraje none reba ijoro riraguye. Ariko araza nuko yaducereje. Ariko buri ari buzi. Ariko bandahembwe wangayo mwiri wahangaha ngo akano gasheke ngo niko mwiririrwa ngo nta wasi. None se warya iki nyine? Nta gasheke nyine, none se warya iki? Kureba nta bindi bicuruzwa biba bihari. Yego. Nta bicuruzwa biba bihari warya. Yego. Guhangana na iki gisheke. Ariko rero hari n'umuntu utabikunda nko ngiye sindanakijya kuva mu gitondo. Ntacyo uratamira kuva kubasubuye. Iyo uriye byinshi nanone bitera ibibazo. Okay, barimo baragenda bwira natwe kugira ngo ntuzacitada kuba mbi. Reka tugende turimo tubabwira. Twe dukorera dere ngiyi bayita Voice, Giant Voice TV dere ngiyi hanga mu mugongo. Hanga nyine natwe bwa turi intare nkorange muri intare. Kope bimeze bite? Ndakubona kope umeze utese mwana. Ko ndase wapumuzitse mwana. Bimeze bite? Akazi kawe se kuyu munsi ko ndeba washangutse bimeze bite? Nta gafito se wakoreye? Ndategereje. Uyu munsi wakubaciye nkangaye mwana musa. Iyo Yesu yacimi, iyo Yesu cyangwa Imana yacimi handa wakoreye nkangaye uyu munsi. Umunsi se ntabwo bara ku munsi ntabwo biterwa n'iminsi bagihuza. Uyu munsi urabona bari bukwishyure ayo bari bukwishyure inkangayo niba wakoze neza. Umunsi nka bitatu. Nka bitatu buraza kubikorera kweri cyane. Bitatu se ko numvisha hanga bambwiye harimo abasangira ngendo bambwiye ngo hanga ngo barayaca ngo bajya ngo hariho n'umukobwa bambwiye ngo yaciye 16 gusa bijya kugenda iki bite tonto yaje umuntu aramuka neza nyine. Uyu munsi wowe byanze nyine byanze ko aciye make wana ubu se waza kuguza wanguriza ra niko umuntu ntago ajya buri ibibazo ariko mu buzima bwa buri munsi nanone gukora nicyo cyambere ugashyiramo imbaraga ikindi buriya nuko tubabwira mu mukunda kwizigama buriya wakoze ugomba kwizigama kugira ngo ejo hazaza hazaba ari heza cyane none ikindi buriya urimo ukora akazi nk'aka ngaka uba ugomba no kujya ugahindura ukagira ibindi bintu wakora nyine uvuga uti ejo nzabe nakoze ibi ngibi ejo nzabe nateye imbere muri ibi ngibi uyu munsi impamvu tuba tuje kubasura ni ukugira ngo n'abandi baturage tubabwire badukurikiye cyangwa batubona babone yuko akazi gahari ahubwo abantu aribo binanirwa kuza gukora akazi. Rero icyo twashishikariza abaduteza amatwi cyangwa batwumva nuko baza mu kazi bakaza gukora ako kazi karahari. Akazi nta kwigeze kabura. Nibaze ahangaha bazana imbaraga zabo baze bakore. Yego. Ahangaha rero twamaze kumenya ko ahangaha rwose amafaranga arahari ahubwo abantu nibo babuze. So reka mbega tubashimire turimo burimo buranira tugende ariko mu byo twababwira nyanya mbasura kenshi najya mu mganirire nzajya nza mu nkubiteba ko numvishe ngo iyo umuntu ari agasheke ngo agasukari kariyongera. Kuva mu gitondo niko tuba twariye konye. Kuva mu gitondo nta kindi kintu tuba twize dushyira mu nda. Kandi tukaba twabashije kuba twashobora bumeze neza. Nta kibazo rwose tuba dufite. Nta kibazo kabisa. Ntacyo. Kuko aka gasukari iyo kageze mu mubiri karagomeza kakongera umubiri mbese bataje ntagire ikibazo tugomba kuba twaba mbese. Tukamera dufite imbaraga n'ubundi twabyukanye. Yego. Ngaho rero murakoze mbere tubashimire mukomeza mugira akazi keza mukomeza mwiteza imbere nitugaruka buriya muzatubwira ibindi mwakuyemo nitugaruka turebe uko ibintu bimeze ahangaha murakoze cyane
nkuko twari turimo tubabwira ahangaha turi aho uruganda rwa Kabuye nyirizina rukura icyo bita ibikaju cyangwa niho rukura ibisheke. Ahangaha abenshi barya isukari cyangwa bakoresha isukari ariko batazi ngo isukari iva hehe ko. Umeze gute se? Ni amahoro. Ubu no kuvuga ngo akantu rakazanye. Ubu rufite urahari. Buri muri muntu agiye kugenda afata barandaye ngo barayararana ngo ntabwo ashobora kuba batayararanye. Ntabwo bishoboka. N'umunzani. Ubu uje gupima ubu ngubu. Shaka maze ndebe kwanje kuntu bino bintu bigenda. Kuko bandahe ngo hano hantu ngo hari agafaranga kenshi. Nanjye gapitanye ngomba kuba ndahanga. Nta muntu ukora hanga w'umukene. Nkaye gaje. Ntaye mu gitondo ndaza. Ntaye mu gitondo ndaza. Nanjye gari nakuyemo. Nakuyemo hano. Nta muntu w'umukene ukora ahangaha. Ntawe. Ngaho rero ngayo nguko ahangaha tubonye boss aje guhemba abagabo birirwa bakora ahangaha mu buryo bwa buri munsi. Nguyu ngo mwamurebaga ariko hagatanga ndabona ngira ngo agiye kubanza gupimira bamwe kugira ngo bashobore katugera tumwegere tumenye ngo ese iyo umuntu agize apima gute, ese bigenda bite, umuntu apima gute, Mese boss. Mwiko. Huko twaberetse ahangaha twari turi kuri Nyabarongo neza. Nguyu umugezi wa Nyabarongo batawuzi ngo ariko aya mazi nubwo mubona asa gutya ariko batubwiye ngo bamwe barayanywa kandi nta kibazo iyo amazi bayanyweye nta kibazo bagira. Urumva ngo bamwe baba baranayamenyereye uyamutse uyarebye weko ngo iyo yavomye cyangwa iyo uri muyanywa ngo aya mazi nta kibazo ko amaze kutubwira ngo aya mazi nubwo mubona agira gutya ngo amazi atemba nta ndwara cyangwa nta muze na mukeya agira. Ahangaha rero twari turi kumwe na boss azanye agafaranga agiye kutwereka ukuntu bano bantu bahembwa, atwereka uburyo bano bantu biteje imbere, atwereka ibyo barimo bagenda bavanamo. Niba ushaka gucaho iciciro papa atwereka uburyo bigenda kuko bamaze kutubwira ngo nta muntu w'umukene ukora ahangaha ngo ntawe ngo ibyo ni amateka byararangiye kera nkuko mu bireba ahangaha arimo aragenda yerekana kugira ngo bashobore kumupimurira. Urabona ko umubosi nguriya afite n'umunzani arimo aragenda ashaka gupimura. Apimura iki? Apimura ibyo bita ibisheke cyangwa ibyita ibikaju mundi mushaka. Urabona ko afite ikayi bosi agiye kubumbura apimure, namara gupimura amwandikire, narangiza igikapa kirimo agafito mwakibonye, narangiza ahita akora mu gafito amuhereza agafaranga. Umusanga umuntu akeye ameze neza. Nguriye umubosi yaje nanjye ndimo ndabona ngiye gushokerwa nkazaza gukorera ahangaha kuko mbona uturimo tw'amaboko duteje imbere rubanda. Nyankunda kubwira abantu ngo habura iki ku buryo muza ko turimo tw'amaboko nawe kugira ngo mushobore kwiteza imbere. Nanjye rero nazindukiye ahangaha cyangwa natembereye ahangaha kugira ngo ndebe imirimo y'abavandimwe, nanjye ndebe ko ato turimo tw'amaboko kwanteze imbere. Mega duhamagara abaturage, mega duhamagara abanyarwanda, batubwiye yuko kugira ngo ubone akazi ahangaha nta kindi kintu bisaba, ntacyo bisaba usibye kuzinduka ufite ubushake, usibye kuzinduka ufite imbaraga zawe, usibye kuzinduka ukajya mu iduka ukagura icyo bita umupanga cyangwa ubwite umuhoro. Barabwira ngo ntacyo kindi bisaba kugira ngo ube watangira akazi hano. Oya, ntacyo bisaba. Icyo bisaba ni imbaraga zawe ukaba waza gukora n'imbaraga zawe. Inivo ni umuhoro nituma uca agafaranga. Yego. Umwiko ni isuka. Mwiko ni isuka. No kubagara nibyo bidutunze. So kubisarura gusa. Yego. No kubihinga no kubibagara turibagara tukanabitera. Mukanabitera. Bikamera. Ese ubundi ibisheke cyangwa ibikaju byerera igihe kingana gute papa? Umwaka umwe ngo wabyeze. Nubango aho muva bigenda bite? Aho muvanye muhita musubizamo bigenda bite? Aho dusaruye tubagara rimwe ubundi tukarekera aho ngaho tukabagara bigezemo hagati. Ubwo noneho twazonya nyuma tugasarura tubona dusarura tugemura he ku ruganda rwa Kabuye tubona isukari.
ahangaha muri uriya mu bosi atangiye kwandikira nde buriya buriya atangiye kwandikira uwapakuruye wapakuruye ubwato bwa mbere agiye kugenda bandikiye n'abandi bazanye ubwa kabiri yandikiye n'abandi bazanye ubwa gatatu gutyo babugizwe na nini babazwe n'itsinda ringana gute abo bantu biterwa n'abamanu hagiye abamanu ari babiri nk'aba ngaba abamanu ari babiri hari n'abamanu ari bane biterwa bone n'ibyo umuntu yabashije gutema uko bingana aratema amara gutema akapanga ku rukombe rw'uruzi rw'akagera yarangiza umunsi agasibira ejo agapakira akaza agapakurira ahangaha akabona guhemba ariko n'ubundi iyo barimo baritemera mu giteme babaha avanse yo kurya yego andi asigaye bakayabaha bamaze gupimura umuzigo wageze he ku rukombe hano ku muhanda uhita ubita bijya he ku ruganda rwa Kabuye basyamo isukari ese ubundi kugira ngo isu niba ubitinzemo ukawubizi ubundi waragera hano ku ruganda rwa Kabuye wari wagerayo uruganda rwa Kabuye nagezeyo wagezeyo ubundi kugira ngo isukari ijye kuba isukari ni ibi byonyine bakamura cyangwa hari ibindi bintu bongeramo nta bindi bongeramo uti ni ukuri kw'Imana nta bindi bongeramo ni iyi ngiyi yonyine nibi bakamura byonyine nibi byonyine umushonge wabyo wonyine umushonge wabyo byonyine nta bindi bashyiramo ni ukuvuga ngo ibi ngibi bitandukanye na biriya bavuga ngo ni pendari by'imituku bagura mu masoko reka iyi ngiyi ni isuka n'ibi ngibi ni ibisheke byavuye hanze umuhinde we yazanye yego atari byari bavuga ngo abaturage batera mu mirima yabo bakagira gute bakagemura mu masoko oya biratandukanye ni nayo mpamvu rero ibi bigira isukari kurenza biriya by'imituku yego niyo mpamvu uvuga ngo wicyagenda cyakora arakamura gusa yamara gukamura uwo mwanya isukari ikabivuyemo uruganda rufite imashini ishishura bine bishishwa ikagira ibikamura ikagira n'iyegeranye ya sukari yego n'ipakira mu mifuka yes n'ipakira mu mifuka ubuse bwa bariya abantu bagiye kubarira buriya baba bagiye tayari buriya akabagiye gukenyera bahita buriya bagiye gukenyera ubundi bahita bagenda mu rugo bagiye kuryoha buriya bagiye kugenda nzuri yego ko cyane ntabwo uriya byishimo bafite ibyishimo bafite ariko kubona ko bose agiye kubaha amafaranga ariko mwana naza mukamvumbya mwana fereke ko twabaye inshuti bazuka mukamvumbya mwana sawa murakoze mureke tubashimire abangaba ahangaha barimo baravuga ngo nta muntu uba ahangaha cyangwa se nta muntu uhakora ngo akene rero munyarwanda duteze amatwi umuntu twumva nawe waza ugakorera ahangaha agafito ni ibisanzwe mwumvisha ko igikapu mwakibaye yashyize amafaranga ko cyanganaga ahangaha nicyo dushaka kubwira abantu nawe vayo ukore witeze imbere numara kwiteza imbere ukorere ku mafaranga mu buryo bwa buri munsi